Iryo yigeneye Oswari di wari mu kigero cy'imyaka 50 y'amavuko kuri uyu wa mbere duhereje inyuma wari waturutse mu karere ka Karongi mu burengerazuba bw'u Rwanda akaza mu mujyi wa Kigali azanywe no kwivuza ndetse no gushaka akazi akaba kandi yaraje asanga munyaneza usanzwe akora akazi ko gusudira wahoze ari inshuti ye nawe akamucumbikira kugira ngo ibyo bibashe kumworohera munyaneza avuga ko mu ijoro ryakeye yatashye akaburaho guca kuko inshuti ye yari yikingiraniyemo imbere byatumye acumbikisha ngo mu gitondo samoya nibwo tabaje nyiri gipangu n'ubuyobozi bw'inzego zibanze basambuye inzu basanga iryo yigeneye Oswald yimanikishije ishuka nkuko yaba we na nyiri inzu babitangaje ejo namusize hano ngiye mu kazi ambwire kabije gufata imiti ubwo ngeze mu kazi cyo kumwe bakoje mu mvuko yaje gufata imiti telefone n'umbani compose umugore bantashire yo nje mu rugo tsangara kinze ndakomangarika da bonye binyoye ndabone kungu asanga yasinziriye reka no kumukangura njya gucumbika mu gitondo nibwo nje nkomanze nkingwe biranga Nibwo ngwe nyiri urugo ni ariko nafite ikibazo hano. Abwo ikibazo ntabwo twakirana tuhamagara ubuyobozi. Amudugudu bahageze. Ntabwo twafata umwanzuro wo kwica urugi. Kurabibati turarunguruka. Sanga umuntu yimanitse. Fite umugore n'abana ndetse n'abuzuko. Yaje nyine aje kungana ansuye. Umusude uyu mugabo ndamenya amakuru ya mu gitondo nendaga kujya ku kazi. Barambwira ngo umupanga yaraza arambwira ngo nagize ikibazo nari ngiye kujya ku kazi none mugenzi wanjye ashobora kuba yagiye ansaba uburenganzira bwo kuba yakwica ikirahure ngo abashe kureba nimba yamwibye ngo yikomereze ku kazi nuko nuko namenya amakuru tugera ubwo duhamagara ba mudugudu baraza twagwishe polisi yageze dusanga umusaza yimanitse imbere hari agatebe agatebe ishuka ijya mu mwijosi muri make biragaragara ko ara ku gatebe yabashije gusa nk'akandagira aragahirika yaramaze hano iminsi igeze kuri itatu amakuru mfite nayo ngayo kubera ko ariko namubonye mugenzi wa munyeretse nk'umushyitsi ni ukuva mu ntara mugenzi we yabisobanuye ko wenda yabajya aravuye mu ntara amubwira ngo aze bako arebe ko yabona karaka icyo nanjye nacyumvise none kubera ko aribwo yambwiye ngo yagomba kujya gufata imiti ejo ku muhima nayo makuru nari mfite nabimenye ubwo ubu ngubu ubwo mugenzi we yarabivuze ni kubera ko natwe twari tumubajije ati se ni ikibazo ki yari afite icyo kizamo hazamo n'ikindi cy'uko yari afite agatije mu kaguru umuyobozi w'umudugudu w'agashubi mu kagari ka Nyamabuye ibi byabereyemo yabwiye BTN TV ko uyu muturage yari yaranzujwe aho yanagarutse ku buryo nawe baje gutabazwa nk'ubuyobozi saza sinamubonye kubera ko ari njye mukuru w'umudugudu wa hano w'agashubi uri akimara kumenya ko uriya musaza ziwe yarampamagaye kuko twebwe hano haba gahunda yuko uriya mwana mudugudu tumwanzuza maze kubimbwira turamwandika cyako arambwira yuko azazana iranga muntu mu gitondo cyo cyari cyanone muri iki gitondo no twamubajije tese kutazanya iranga muntu aravuga ati umurwayi wanje jo yafashe yagiye gufata imiti cyakora nje nimugoroba nsanga umukinguje ntiyankingurira nkeka kuko ari uko yanyweye imiti wende yananiwe cyangwa wenda kanwa n'agacupa nuko njya kucumbika handi arambwira ngo reka kingure reba gerageje gukingura birananirana binaniranye rero biba ngombwa arambwira ati urugiri kurwica narwica ari uko ubuyobozi muhari mubwira abagenzi banyu dukorana mu mudugudu tuhageze gukingura birananirana binaniranye duhitamo ko yasakambura hejuru ibati noneho tukareba impamvu zirimo imbere dusanga rero bimeze kuriya none niko guhamagara inzego zidukuriye baziranye bahurira ngo mubiraka bakora barabasuderi none impamvu y'urugendo uriya ngo kaba yabanaga n'ubwandu ikibazo gikomeye afite cyari cyo kugira ngo ajye afata imiti aravuga ati imiti nayifata nazi iwawe nkajya njya kwifata ku muhima niho hafi iwawe ariko ntibyambuza no gushaka akazi nuko wanshumbikira mu gihe runaka ngashaka akazi mfata no ku miti ko nta kibazo ndite nta kibazo nawe mucumbikiye ejo namusize hano ngiye mu kazi ambwire ko abije gufata imiti ubwo ngeze mu kazi cyo kumwe bakoje mu mvuko yaje gufata imiti telefone n'umbani compose umugore bantashire yo nje mu rugo tsangara kinze ndakomangarika da bonye binyoye ndabone kungu asanga yasinziriye reka no kumukangura njya gucumbika mu gitondo nibwo nje nkomanze nkingwe biranga nibwo ngwe nyiri urugo ni ariko nafite ikibazo hano abwo ikibazo ntabwo twakirana tuhamagara ubuyobozi uraza avuga ati rero ubwo amudugudu bahageze ntabwo twafata umwanzuro wo kwica urugi twari tumenye amakuru uko ameze
kure kure bibati turarunguruka sanga umuntu yimanitse basa hari nkarya mu gitondo masaha moyo oya nibwo twasanze yimanitse eh ishuka hanyuma ubuzima busanzwe wabonaga yarangiza ko iyo miti yafataga yari iki se yagira ibintu byose ubwandu bwa sida mu buzima busanzwe rero yari abaye hati yari afite yari afite yari abaye hati mu bijyanye n'akazi no gukora gusa yakoraga ariko nta mbaraga afite yacize intege nyine yitwaga nde yari afite imyaka imyaka ntabwo nyizi ariko ni 50 irenga yitwa ibyo yigeneye oscaride yavugaga i Karongi afite umugore n'abana ndetse n'abuzukuru i Karongi yaje nyine aje kungana ansuye umusuderi uyu mugabo ndamenya amakuru ye mu gitondo nendaga kujya ku kazi barambwira ngo umupanga yaraza arambwira ngo nagize ikibazo nayo ngiye kujya ku kazi none mugenzi wanjye ashobora kuba yagiye ansaba uburenganzira bwo kuba yakwica ikirahure ngo abashe kureba nimba yamwibye ngo yikomereze ku kazi nuko nuko namenya amakuru tegera ubwo duhamagara ba mudugudu baraza nuko byagenze twarwishe polisi yageze dusanga umusaza yimanitse biriya bavuga kwimanika kuko kwiyahura buriya abasa nk'uhunga ikibazo kandi n'ubundi ntabwo bakirangije kuko imbere y'ubu buzima hari ubundi ubwo kandi batubwira ko bwaba ari bubaye bubi kurenza ubwo yari arimo yiyahurishije ishuka imbere ye hari agatebe ishuka ijya mu ijosi muri make biragaragara ko ari ako gatebe yabashije gusa nk'akandagira hari agahirika mu gisenge nkubwiye ubuzima naba ngiye kukubeshya kubera ko yaje yari umushyitsi mu rugo hano namubonye ku wa mbere baramunyereka ati ni umushyitsi uje ariko azataha mubona nk'umuntu bisanzwe tuganira bikeya kubera ko nabonaga ari umusaza ukuze tumuganira nyine nk'umuntu ubonye umuntu mukuru pointe nta bindi twakurikiranye iminsi igeze kuri itatu ntabwo yari inzi irenze itatu ntabwo yabaga amakuru mfite nayo ngayo kubera ko ariko namubonye mugenzi we amunyeretse nk'umushyitsi ni ukuva mu ntara mugenzi we yabisobanuye ko wenda yaba yari avuye mu ntara amubwira ngo aze bako arebe ko yabona akaraka nuko icyo nanjye nacyumvise none kubera ko aribwo yambwiye ngo yagombaga kujya gufata imiti ejo ku Muhima n'ayo makuru nari mfite nabimenye ubwo ubungubu ubwo mugenzi we yari abivuze kubera ko natwe twari tumubajije ati se ni ikibazo ki yari afite icyo kizamo hazamo n'ikindi cy'uko yari afite agatije mu kaguru nuko amufashe nk'umuntu uvuye ku kibuye mbese muri make yari kumufasha kugira ngo abashe kubona imiti no kumushakira wenda icyo iyo mibereho akazi we ntabwo ariko ndi kubitekereza nanjye njyewe nabyumvise bavuga ko ari uyu nguyu wiyahuye uyu ni inshuti y'umuryango bisanzwe maze kubyumva rero ndavuga ntireka ngere hano nahise nanamuhamagara kuri telefone urumva icyo kibazo cy'uwo muntu wundi ntago uriya muntu wiyahuye ntago muzi
urumva rero makuru aguhaye niyo yukuri niyo yizewe tubwire wenda ukurikije nkuko byumvise wenda nkurikije ko mbyumva giye ndumva ibyo bibazo wenda afite afite mu kibazo cyewe cyacyo hirya no hino na hehe ubwo urumva sinzi sinzi niba byamucanze akaza kuyahurira na ariko na nako icyo kibazo kugisubiza urumva ni ikibazo gikomeye nago areho mu mutima w'umuntu ariko uyu nguyu wareho bacumbikiye cyangwa uriya baziranye mugenzi we nibo bazi gahunda zabo rero nge nari nje gutabara umuvandimwe bisanzwe nzi ko ari wowe napfuye kuko nge niyo makuru nari nahawe ariko muhamagara ambwira ati ndi muzima ariko hari umuntu waje kama nk'umushyitsi niwe wagize ikibazo nurwo rwego naje mu rero oya ubutumwa duhora tubutanga hano mu mudugudu duhora dukangurira abantu ko bagomba kujya babona abashyitsi bakaba baruza kandi nimba aje anatambuka ari umushyitsi urari ijoro rimwe akabitumenyesha aje ari umushyitsi uje gucumbika tura akabitumenyesha ko tugira ikayi y'abinjira n'abasohoka ikayi y'abashyitsi irahari uwo ni umucuri hano barabuzi baramumenyereye ni nayo mpamvu yampamagaye ntiyarinze kugira ngo mbone turabashimiye nawe akomeza avuga ko andi ko abaturage bakwiriye kujya bagira umuco wo kwanduza mu buyobozi buri muntu mushya bakiriye kabone nubwo yabacumbika ijoro rimwe mu rwego rwo kugira ngo hirindwe ingaruka zishobora kuba ziturutse kuri uwo mushyitsi zikaba zagaruka ku mutwe w'abamwakiriye mu gihe batamenyesheje ubuyobozi umurambo wa nyakwigendera ukaba wahise ujyanwa mu buruhukiro bw'ibitaro bya polisi ku Kacyiru mu gihe hagiye kumenyeshwa umuryango we ukaba waza gutwara umurambo ibarushimwe biho iki Kevin Christian BTN TV I Kigali.